Hanyuma kuwa gatanu kuri stadia Kigali Nyamirambo saa sita Gasogi United na Rutsiro saa sita nijichi saa chenda Kiyovu Sport yakira ikipe bita Police Football Club induru zizaba umuriro uzaki nimi chiri zizaba izo ni machi zizaba zizaba kuwa kane na kuwa gatanu Kiyovu Police live kuri radio live hanyuma kuwa gatanu tu Rayon Sport vaza Sibugesera kiri wanzende kuitarichi ya makuru live kuri radio saa chenda etenseri apere fubo krebe kuri stadu muganda saa chino musu mwari ya kuchumuri suku hariki tuari doreste kuchumuri nabona hari mache na mache hari kuchumuri mache hande zoji na kwa kumbiri kumbiri na kabiri ugumu mibigizi ya zawari mache aani yomamfu hariku wakane kuwagatanu kuwagatanda tu champion za wina mwagatanu mwenye obiji champion za chini imisi tatu uhuza hape na reyoguti kuwakane hari champion kuwagatanu hari champion kuwagatanu tu hari champion mungu wazita likibazo apele ni chinye kuwa kane changwa leo sita nuka nyumuyo misi tatu kwa katana sita nuka nyumuyo misi tatu nabwa kere kuchinu musu nabwa shoboka shimpira chile chafti kibazo mkwite guru chanda chemira kazo kuwa kane na leo na apele kuwa katanu na leo changwa apele kuwa katana tu sila gonganyi nuja kuwaza ngo nuki mwizi mguzabili munara mguindi mwili chigari yosi mambu pira shoboka ko harumufana wa yosipo lakwati njiru wavukule wa apele na ite nseri hao mfano wapere kene kule wapene reyo na Bugesera nibijo kabisa pia nga wikunda mube gorgo kuchuruza hawa abafano mwanya wu kule wapere machipa kwa mei aliku mubu ubujia wafano wapere kule wapere Bugesera na reyo awabisho wemeshi wazawa jirubavu sada ya rovari na guwa abafano mwanyira sada munga na guwaremira na guwaremira waremira bachine kuzamaza kuisisi yungu rungu waremira niwa umutinji tutari shenji shenji alfanita wubu kabi mbiemele bicho nani ukuli televizio nibijo arabia ifita mashena bichi warum wakesi tu yu jimeze bicho barazere kanazo wambi chiva shemiri imiru ukuli arabia isa nzgo indirikesi tu alikurumva harawa huomji kurewa na arabia ugayo ninga yu huomji ndabijemele na ichi ene kwereka na machimwe ikomeye ikereka nindi mucheye ikomeye hagu arabia nayo ibyo mchiramo kwereka na reyo na aperikari mchari niyo mamvure duchene ya wahanga mugutegura gahunda ya shampiona shampioni gurisha shampiona ya wana watela munga benshi kubela kuteguye neza aliko nagu wangira ngu mumisi tatu ya shampiona reyo na aperi za gongano musumu nanyi ni chachiru ni gute aperi ujani musumu ni reyo kwa katana tu musumu kani kwa kane kwa kane kwa katana kwa katana machu za sinza chenda sino kuwa mwondisa kumi neri saa chenda reyo na aperi na hile ya imanu siru wafu saa chenda saa chenda biyera njubo rewa ishiye saa kumine bjiri lero biyera kuko apeni ya chine nisho rukande jimunara yukama kuchina saa chene kataa so wakawa nisozele rukwa rayon sport na Bugesera Bugesera ita hani ni hafi rewa ishiye saa kumine bjiri jivura wanu wazare mache bjiri kuri televizio zitandu kanyi
cyane ko n'uyu munsi abantu bajya kuri stade baracyari bakeye abishye naho kuri televiziyo fixtures ariko twazinenze karize igisubizo ariko nyine arabiye ko batabwira ati muhimbe imitego kwazamo bagakanirira imbere babona bipfuye bakavuga ati mubisubiremo buryo mbere yuko tuyibona azamu yoga yayihawe cyane narabiye bakeneye kujya bayiba mbere nuko wenda hari n'umuterankunga ariyo tumwite sogatanya ibikorwa sogatanya ibikorwa sogatanya yewe niyo mpamvu wenda batanayo umuhanda nawe ariko ntabwo uyu munsi bafitanye amasezerano azamu ngo uzanekarandire imeze gutya ntibishoboka urabanza ukareba bakabanza bakareba baravuga barabwira ati reyo nape nizo kipe nkuru ugomba kuzitandukanya niba mubyibuka azamu igihari ntabwo byabagaho ko reyo nape zikina umunsi umwe na TFF ntiyakora ikosa ryo mu Yanga na Simba bakinnye umunsi umwe yego ntibibaho wenda niba binaniranye mutandukanye amasaha imikino nijoro indi kine ikine ku manywa ubwo rero duteguje abantu ko yirumvikana ubwo ni match ebyiri tuzogeza yego ni ya police yo police rayo bugesera yego